ya urabona rero uko narindi kubabwira ubu ngubu nakoze ikintu bita ubu urabona ko mu mwanya ndaza isosi y'isamake ndi kwitegura kuyikora ndikore isosi ifashe apana ya indi nyene imeze nk'abuya ariko iyi ngiyi imeze neza reka twumve isosi imeze neza pe isosi imeze neza ubwo ikintu ngiye gukora ngiye navuze ko uyu munsi ndakaranga isamake yanjye umunyu wafashe murabona ko umunyu rwose wamaze kwinjiramo neza pano yanjye nayo yo gukarangiraho iriteguye ngo ndabanza nshyiremo amavuta ndakaranga isamake ni ngombwa ngakoreshe uburyo bw'amavuta meza amavuta ngomba gukoresha yose ngomba kuyiyegereza hari aya ngaya bajya bita ngo ni bata ni amavuta akomoka twahita akomoka ku matungo cyane cyane ku nka aya ngaya niyo ndakoresha hano mu rugo nkunda gukoresha amavuta cyane kubera ko ni amavuta arimo intungamubiri nyinshi cyane kandi yongerera ibiryo uburyohe kandi n'amavuta adatuma umubiri wacu ugira ibibazo. Hari amavuta umuntu arya umuntu ugasanga umubiri ugira ibibazo cyane. Aya mavuta ndayakunda kubera ko umuntu iyo yarya umubiri ntabwo ugira ibibazo. Ni amavuta atuma afite poroteyine nyinshi kandi agatuma n'ibiryo bishya mu buryo bwihuse kandi bikaryoha, rero ugasanga ibintu bimeze neza. Ni amavuta meza rero ndayakunda cyane ku buryo n'abana banjye hano mu rugo usanga ntabwo bakunda ibintu by'amavuta, ariko iyo natetse aya ngaya niyemeje rero kuzajya ariyo nkoresha mu guteka hano mu rugo kuko n'abana banjye barayakunda, twese hamwe nk'umuryango turayakunda. Isamake rero ugomba kugabanya umuriro. Isamake ni ikintu ugomba kwirinda guteka ku muriro ukabije. Ndashyiramo ya roti yanjye rero hano, urabona kuko hano ndabantu nshyiremo izi roti ebyiri. Nabonye ko ndakora isamake z'amarote abiri, urabibona. Noneho rero urabona ko ibikoresho byose ubu rero nyine ibiryo igihe cyo kurya. Nababwiye ko ndakora, hari isosi bajya bita ngo ni fond, isosi irabagirana, niyo ndakora uyu munsi. Ndakora isosi irabagirana kandi aba ari isosi nziza cyane. Tukaganira kumbwira kuko iminota 15 yageze. Isosi irabagirana, araba ari isosi nziza cyane rwose. Hano ndi amavuta rero nayababwiye, murabona ukuntu aba ameze neza. Ubona ko ari amavuta vitamine zose ugomba kuzishyira ku isamake, ukibuka gusa kudashyiramo umuriro mwinshi. Iyo uteka isamake ugomba kwirinda ko iziko ryawe, urabona ko iroti y'ifi mbasha kuba nayihindura uko nshaka. Hano rero ikindi uba ugomba kuba ufite akantu nyine ko guhinduza isamake nk'aka ngaka ka isamake, kuko ugomba kuyiteka uyihindura kugira ngo ishye mu mpande zose. Urabona ko hano yatangiye kuba kurabagirana, hagiye kuba brown. Hano urabibona ko yatangiye kuba brown. Ndakomeza nshyireho ya mavuta yanjye hejuru yayo kugira ngo igende ishya byose bigenda nta kintu na kimwe gisigaye. Umuntu ari guteka rero yirinda kurangara. Iyo uri guteka, ikintu cya mbere ushyiraho umutima uzirikana ni uburyohe bw'ibiryo ntabwo ugiye kugaburira. Ubu rero niba ngiye kugaburira umuryango wanjye kandi ikaba ndi umuntu wavuze ngo nzagabura iby'umwuka
ndabura n'iby'umubiri, roho nziza itura mu mubiri muzima. Isamake rero nayo iri mu bituma umubiri wacu unahangana n'izi ndwara z'ibyaduka ziri kwadu. Isamake iyo wayiriye neza, itetse neza, umubiri ugira ubudahangarwa, ntabwo izi ndwara z'ibyaduka zipfa kuza gusa ngo zije kugufata. Navuze kuko rero uyu munsi ndakora isosi yihariye, wenda abantu batamenyereye gukora, ariko ni isosi nziza cyane ngiye gukora kuri uno munsi. Niyo mpamvu nditabaza ibyangombwa bitandukanye. Ubwo rero isosi yanjye ndayifata, nkoresha akayungira, biriya byose nayitekesheje nta kigomba kubonekamo. Navuze ko uyu munsi ndakora isosi nziza y'isamaki. Mu gifaransa bajya bayita ngo ni poisson fumé, sauce d'un poisson fumé, niko bayita mu gifaransa. Faransa bayita sauce d'un poisson fumé. Niyo ndakora kuri uno munsi. Murabona ko rero ibi ngibi rero bisigaye ni ukubimena. Ibi nta wundi mumaro wabyo, nta kuribwa, vitamine zose zavuyemo. Kubirya uburiye ibintu bitafite 12. Ibi ni ukubimena, nta wundi mumaro wabyo. Umumaro wabyo ari uwo gutanga isosi, kandi isosi nayibonye. Navuze ko uyu munsi ndakora ikintu bita mu gifaransa bajya bita ngo ni sauce du poisson fumé. Sauce du poisson fumé. Urabona ko rero hano isosi yanjye imeze neza, irayunguruye, nta kibazo na kimwe mfite. Aha ndakoza, ndagumeza ntungane na ya samake yanjye, kuko nababwiye kuko iyo umuntu ari guteka ikintu agomba gushyiraho, urabona ko yatangiye kuba kurabagirana, yatangiye guhindura ibara. Urabona uvuga ngo iri mu nzira yo gushya, iri mu nzira yo gushya. Ya mavuta yanjye navuze agomba kuguma ajyaho mu mpande zose. Abana banjye uyu munsi baragira bon appétit. Abana banjye uyu munsi ndababwira ngo bon appétit. Isamake ya tilapia rero by'umwihariko buri iboneka muri Victoria. Niyi wacu muri Afurika ntabwo ari yaha mu Burayi. Iyi iba yarakoze urugendo rurerure kugira ngo ingere. Niyo mpamvu ngomba kwitegura neza, nkayifatira umwanya, kuko n'isamake iba yarafashe urugendo rurerure. Navuze ko uyu munsi nkora ikintu bita fisque fumé. Un fisque fumé. Urabona rero aha mfite isamake yanjye, isosi yanjye. Ndatereka hano isafuriya ishyushye, ugomba kwirinda kuyitereka ku meza, ugomba kufata akantu ugomba guterekaho. Ibingibi nabyo ikindi guhindura ndagishyira aha, icyuma nshyira aha ngaha. None navuze ko ndi bukore fisque fumé. Fisque fumé rero nayo ugiye kubona umwanya wayo. Kagasafuriya ndagakunda cyane, aka ngaka gakora isosi neza cyane. Ubwo byose ngiye kubikora hano kuko amasaha aragiye. Amasaha aragiye kandi abana barimo barambwira ngo barashonje. Fisque fumé igomba kuba irimo n'ibihumyo. Ugomba kugumya kwita ku samake yanjye idashirira cyangwa se ikagira ibindi bibazo. Urabona ko biragaragara ko rwose umuhanga wo kurya yatangiye kuryoherwa hano. Umuhanga wo kurya atangiye kuryoherwa. Ubwo ni njyewe uri kwivuga n'abana banjye n'umudamu. Yavuze ngo umuhanga wo kurya yatangiye kuryoherwa, ni njyewe wivuga, uwo mudamu wanjye n'abana banjye, kuko ibi biryo nibo bagiye kubirya. Isamake imeze neza, ni ukuvuga ngo umuhanga wo kurya yatangiye kuryoherwa.
kubera ko navuze kuko uyu munsi ngomba kwihuta, tugomba gukora isosi vuba vuba nayo. Kandi navuze ko ngomba kwishyiramo ibihumyo. Rero ngomba kugira vuba nabyo nkabikaranga kugira ngo isosi ize kuba nyine imeze neza. Ndabona ko isamaki yanjye mu minota mikeya nayo irahiye, umuceri wahiye. Umusigaje ubu ngubu ni ugutunganya ya sosi yanjye nababwiye. Isosi rero biba byiza uko byagenda kose iyo ikoze. Ibihumyo nabyo kubikaranga ntabwo bitinda. Ugomba gushyiramo amavuta ya buto igihe cyose akora ahantu hose. Nta muntu ugomba kuyirengagiza. Ni amavuta akora, ariko aya ngaya akomoka ku nka yo akaba agahebuzo. Aya ngaya akomoka ku nka navuze ko aba agahebuzo. Igihe cyose abikwa muri firigo aya ngaya. Urabona ko deja ngomeza itunga ifire yanjye hano. Nako isamake rwose hano imeze neza ko. Hano isamake imeze neza. Urabona kuko yahiye. Urabona ko isamake rwose ntacyo wayirega, irasa neza. Isamake yanjye rero ubu ngubu ngeze igihe cyo kuyarura. Urabona kuko iragaragara ko yahiye. Ese isamake wahabwirwa n'iki ko yahiye? Urabibona nawe, ugira gutya byonyine ikakubwira ko yahiye. Urabona ukuntu iroti iri kwibara. Ibi ngibi ubwabyo byonyine kuba ibiroti ugira gutya rikitamurura ni ikimenyetso kigaragaza ko isamake yahiye. Ubwo ngiye guhita ko rero fata icyo kwaruriraho isamake yawe. Nababwiye ko nshaka isamake yo gukora, ariko reka nze hano ibihumyo byanjye nabyo birantegereje. Ngomba guhita bishyiramo hano byo gukora isosi. Isamake yanjye ikayarura neza. Ngomba kuyarura neza itavungutse, kuko iroti urumva ivungutse ntabwo yaba ikimeze neza. Ngomba gukora uko nshoboye kose isamake yanjye ikayarura ikayivungagura. Niko isamake igomba kuribwa, ari isamake imeze neza. Urabona iyi ngiyi imeze neza. Ubu ndafata n'iyindi hano ishyiremo. Ari nako mbasha kureba ko ibihumyo byanjye nabyo bigira vuba vuba bise, kuko byanze bikunze ngomba kubikoresha ku isosi. Rero ngomba kubikoresha ku isosi, ni ngombwa ngo bigire vuba nabyo bise. Urabona ko nyine isamake hano rwose imeze neza. Ndi nayo ndayishyiraho ya mavuta yanjye. Biba ngombwa ndongeramo ya mavuta special. Aya mavuta special igihe cyose kangurira umuntu uri guteka, yaba ari inyama yaba ari isamake, kuyakoresha kuko ni amavuta meza. Yongera uburyohe mu biryo. Urabona ko ibintu bimeze neza. Kamuya wanjye aje kureba ukuntu ndi guteka. Wabibonye? Reba hano, urabona isamake igiye gushya. Wabibonye? Mu mwanya ibiryo biraba bigeze ku meza rwose. Nze nguhereze ubanze. Umukobwa wanjye niwe ugiye kutubimburira mu kutwumvira. Ndabizi kuko nawe
ni umuhanga mu kumva ibiryo uko bimeze. Bimeze gute? Bimeze bite? Bimeze gute Samantha? Neza. Aha, Samantha aravuze ngo bimeze neza. Mu mwanya rero ndabigejeje ku meza. Iyo umuntu ari guteka igihe cyose aba agomba guhora ari tayari. Hano ndahindura isamake yanjye kugira ngo ikomeze ishye neza. N'indi nhindure kugira ngo ishye neza. Urabona ko mbega isamake igomba guhora ifite ubuziranenge bwayo. Ntabwo tugomba kujya dusanga ibyiza gusa muri hoteli n'iwacu. Ariko rero nk'abantu batuye mu nzabarangira ahantu isamake mwayikura hafi y'aho mugiye mutuye kugira ngo mube mwayibona mu buryo bwiza. Ubu hano ibihumyo niba bimaze gushya ndabizana nkabishyira ku isahani. Ahasigaye mfata ya sosi yanjye iri hano, navuze ko ndumva isosi yanjye iraha. Navuze ko mbakorera isosi nziza cyane uno munsi. Isosi yanjye iraha ngaha ndumva. Hano hari ikirungo ngira, navuze ko nzababwira ukuntu bagikora gituma isosi imera neza. Bagikora mu ifu y'ingano n'aya mavuta y'inka. Iyo ushyizemo hano mu isosi hano gutya, isosi ihita ko uburyohe bwose uhita ko bujyamo, ahasigaye isosi ikaba nta makemwa. Isosi rwose ihita iba nta makemwa. Ikintu bajya bita ngo nta makemwa. Ukaba ufite n'umutozo wo kuyitunganya. Navuze ko iki kirungo nzabigisha uko gikorwa. Ko isosi yanjye nicunga, ni nako n'isamake yanjye ikozaho ijisho hano kugira ngo ishye neza yizihiwe. Isamake igomba gushya yizihiwe sasa. Hano mandi kuvugisha kameramani wanjye ari kumubwira ati uri ku buhanga bw'ibyuma ati isamake igomba gushya yizihiwe. Abona rero kuko za vitamine zose ngomba ngenda nzishyira ku mpande zose z'isamake. Kugira ngo isamake ishye yizihiwe. Kugira ngo urabibona kuko vitamine ngenda nzishyira. Urabona ko isosi yanjye mu mwanya udatinze nayo iraba ihiye. Ndikubona ikumvira ko nashyizemo umuriro mwinshi, reka mugabanye. Uri mu mwanya rwose, umwanya udatinze iyi ngiyi iraba ihiye. Iyo bita sauce de poisson fumé, niko bayita mu Gifaransa. Mu Kinyarwanda bayita muri fisque fumé sauce. Fisque fumé rwose niko bayita mu Kinyarwanda. Ariko ubu ngiye gukora inivelope fisque sauce ya mu Gifaransa bayita muri envelope de poisson. Envelope de poisson. Komeza ugomba kuba ufite ibikoresho byinshi ukoresha. Hano ndaza numve ko envelope de poisson yanjye imeze neza. Nshyiremo kano.
haraburamo akunyu gake, shyiramo akunyu gake muri velote yanjye. No muri ya velote navuga ko ngomba kwishyiramo champignon, dore ngizi, kugira ngo ibe imeze neza mbere. Envelope urabona kuko imeze neza pe, imeze neza hano. Ubwo nindangiza gukora envelope na kuko imeze neza, ko nkomeza gutungana na fisike tube nashyizemo hano. Ngomba gutungana nayo kugira ngo keke nayo ifite ibihe, nayo imere neza mbega idafite ikibazo na kimwe. Ngomba kuyiteka ikamera neza, ikaba iraryoshye. Urabona ko ntabwo ubumbya gushyiraho za vitamine zose. Aya ntabwo ari amavuta, aya ngaya ubona izi ni vitamine. Uko iri hano ku muriro uringaniye, nako vitamine iratangura. Hano rero ya velope yanjye ngomeza kuyisuzuma ndebe uko imeze. Kongeraho akarungamo hano gakeya, ndabona itafashe neza. Velote igomba kuba ari isosi imeze neza, yafashe. Nafashe velote igomba kuba ari velote rwose imeze neza. Velote igomba kuba ari isosi imeze neza y'umuceri nyine itagenda imbere. Urabona kuko yamaze kuba isosi rwose nta makemwa, kuko igomba kuba ari nta makemwa. Hano mu rugo rero umuntu agomba kurya neza. Iyo umuntu ari hano kuri Nose agomba kwiga no kurya neza. Salomo yaravuze ngo nta cyiza abonye nko kurya no kunywa. Ubwo ngubwo rero urabona ko ibiryo byanjye mu minota mike cyane ndaba mbirangije. Kandebe hano ku meza ko hateguye neza, mwanya ngiye kuhashyira umuceri, ibiryo kurya. Hano rero urabona ko ibiryo byanjye bisa birahiye. Hano urabona ndahazana isamake yanjye nayo yahiye, nayo ndayishyira hano. Nayo ndakuvuga ngo abahanga bo kurya batangiye kuryoherwa. Iyi nyishyira aha ngaha gutya, ahasigaye shyireho akasosi gakeya, akavitamine. Izi ni za vitamine ziri gutya gake gusa, ziri gutya. Ahasigaye mfunga iziko ryanjye. Isosi nayo envelope nayo yahiye, nayo murayibona. Umuceri wanjye nawo ni nta makemwa, nawo wahiye nguyu. Ahasigaye ubu ngiye kujya ku meza rero, bijya tujya tuvuga ngo bon appétit. Isamake, isosi, umuceri byose bikaba biri kumwe. Hasigaye nkavuga ati ubwo yewe nk'umuntu w'umutetsi
byose mbere yuko bijya ku meza ngomba kubanza nkabyumva. Ngomba kubanza nkabyumva ni wo murimo waje. Ngomba kubanza nkumva ko byareze. Kandi ndabyizeye kuko bimeze neza. Ni ugufata umuceri nkawushyira hano. Ngafata isupu ngashyiraho. Ngafata ya samaki ngashyiraho. Ahasigaye n'ifoke yanjye nkavuga ngo bon appétit, muryoherwe, muteke neza, mugire ubuzima buzira umuze. Naho ubutaha ndi kubereka uko dutunganya inkoko neza tukagira ubuzima buzira umuze. Muryoherwe. Ciao ciao.